Penaliti itavuzweho rumwe ku mpande zombi hagati y'abakunzi ba ekipe ya APR ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru hirya no hino mu Rwanda aho baherereye hose ndetse no kubitangaza makuru bigiye bitandukanye niyo yaje gutuma Azam Football Club itsinda ekipe ya APR igitego kimwe ku busa. Ni penaliti yabonetse ubwo igice cya kabiri cyamaraga gutangira rwose hadaciyemo iminota myinshi cyane iza kwinjizwa na Maestro Barranco waje guterekamo iyi penaliti. Ni ikosa ryari rikozwe na niyo mugabo Claude rwose, ikosa yaje gukorera muri Sirifase rwose uwitwa Barranco nawe aza guterekamo iyi penaliti nziza cyane rwose atazuyaje. Ni penaliti rero yakomeje kugenda ivugaho kenshi cyane, ni amashusho muriho murabona kuri za screen zanyu. Tugiye kuba tuyasesengura gatanu kuri gatanu tuze kuba tubabwira ngo yimeze bite. Ese koko iyi yari penalty? Turaje tubiganireho gatanu kuri gatanu tugiye kurebera hamwe ibyaranze uyu mukino. N'umukino ekipe ya APR kabisa yasakiranaga cyangwa se nyine yacakiranaga na ekipe ya Azam Football Club mu mukino wa CAF Champions League. Dore 11 rero bari babanjemo ku ruhande rwa ekipe ya APR, reka bariho duhera kugira ngo tuze kuba sesengura neza cyane. Ariko reka tubanze dukwibutse gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane neza cyane kabisa. Dore rero 11 bari baje kubanzamo ku ruhande rwa ekipe y'ingabo z'igihugu, aho rwose mwizamu ari hateretsemo umusore Pavel Nzira. Uyu munyezamu waje muri ekipe ya APR aje gutanga umusanzu we wanagaragaye cyane kuko yagiye atabariye ekipe aho rukomeye, ntabwo shidikanywaho ko ari we muzamu wa mbere hano mu gihugu cy'u Rwanda bari gukina champion w'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Niyo mugabo Claude niwe wari kapiteni, Nige na Crema Chimimana Yunus ndetse na Byiringiro Gilbert Ramine Neba yari yabanjemo, Ruboneka Jean Bosco, Dauda Yusuf yarahabaye neza cyane, Dushima Imana nawe yarahabaye cyane, Richmond Lamti yarahabaye, Mamadusi nawe yarameze neza cyane. Ku gatebe k'abasimbura hari Ishimwe Pierre Mario, hari Mbawo Macuku Emeka, hari Tadio Luanga, hari Arius Wanenda Ishimiye, hari Godwin Odibo ndetse na Mugisha Tuyisenge Arsene ndetse na Nibiz Lamdan. Tugendeye kuri lineup, ni umutozo wahaye amahirwe abakinnyi b'abanyamahanga bagera kuri bane kuko hari Mamadusi, Lamti, Dauda ndetse na Ramine Ba. Aba nibo bakinnyi b'abanyamahanga ekipi iguze uyu mwaka batabonaga umwanya, ariko kuri inshuro babonye umwanya ugashyira n'umunyamahanga wa gatanu Pavel Nzira. Mbere ko wenda tujya kuri penalty, abakunzi ba Murera baravuga abakunzi b'iyi ekipe ya APR ko ntangiye kuzanamo ibya Murera se, kandi mbona nayo byaranze. Abakunzi rero b'iyi ekipe ya APR baravuga bati gute aba bakinnyi nk'umutoza, ubwo bavugaga Dari Konovic utafasha aba bakinnyi b'abanyamahanga ngo bahe imikino mu mikino y'abanye, ukabahereza umwanya ku mukino wa CAF Champions League, umukino uri awe reziri turi buze gukurayo atari ugutsinda, ziri buze kukugiraho bad effect muri match retour. Yego igitego kimwe birashoboka ko ekipe ya APR yakishura, ariko na ekipe ya Azam iravuga ko rwose izaza ngo yari amavubi ngo yamaze gukusanya jeze nyinshi cyane ngo igomba kuzahereza abafana ba mukeba ngo bakaza kwishigikira, kuko ekipe ya APR kugira ngo ikomeze byibuze irasabwa gutsinda, irasabwa gutsinda byibuze ibitego bibiri kuri kimwe, kuko niyo yatsinda igitego kimwe ku busa hari amahirwe menshi ko yavamo. So Prito inganyije igitego kimwe kuri kimwe byaba bibaye bibi, irasabwa kutinjiza hano mu Rwanda kugira mutse inganyije igitego kimwe kuri kimwe yabisabwa ibitego bibiri kuri kimwe, naho buno wenda itsinze igitego kimwe birashoboka ko yakwikarifiya bigendanye n'imibare iri mu mukino. So
Reka tujye kuri iyi penalty. Yavugishije abantu ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Murabona uyu musore wa ekipe ya Azam Football Club yakoze kuri baro. So uyu musore amaze gukora kuri baro nibwo niyo mugabo Claude yasaga nk'umutambika kare ikirenge, ntabwo yigeza mukoraho. Abari bamashusho neza muriho murabibona. Aha ngaha ekipe ya APR yibwe iyi si yari penalty. Ibimbihuriraho n'abasesenguzi benshi bagiye batandukanye cyangwa se abakurikirana hafi by'umupira w'amaguru hano mu Rwanda. Murebe neza, ndagira ngo musubiremo ayo mashusho neza. Aha ekipe ya APR iragaritswe, iribwe, kuko uyu mukinyi wa Azam yabanje gutera baro. Niyo mugabo Claude yaje asa n'umutambikaho akarenge gato, ntabwo yigeze amukubita kuri kino kirenge cyari cyasigaye, ntabwo yigeze amukubita amaguru. Kandi umukinyi yari yamaze gutera baro, nta nubwo yigeze amubuza position yo gutera baro yiwe, dore ko atigeza namutega. Ahangaha APR yibwe kabisa. So nicyo ngicyo twavuga nka KG Pro TV. Ekipe APR yibwe ku mugaragaro izuba riva. So reka turebere hamwe ngo ese abakunzi b'iyi ekipe ya APR bo barabivuga hiki ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Hari uwagize uti batwibye ariko tuzayikuramo. Undi no yagize ati Amahoro Stadium tuzayuzura, ahubwo musohore tike kuko mbonye iyo kipe bishoboka cyane ko izavamo hano Kigali. Undi yagize ati ntacyo twabashinja, twasize umusifuzi wari ufite yashize utumenyeso tw'amadolari, te nyine wari wahawe amadolari mu mufuka we, Kigali bazatwumva tu. Nina yagize ati nizere ko umutoza umusubizi wabo kabisa kuko azatuma ducika ku kibuga. Undi yagize ati nta mutoza dufite, nakomeza bino na hano bazatwica. Undi yagize ati nk'ibisanzwe Azamu yacu mu mahoro tuzaba tuyiri inyuma kabisa. Ubwo uyu nguyu kigitekerezo gishobora kuba cyatanzwe n'umureyo, ntabwo cyatanzwe n'umukunzi wa APR. Ndiho nasoma ibitekerezo biri ku mbuga nkoranyambaga, nta maranga mutima yanjye arimo. Reka nsome iki gitekerezo kirekire cyuwagize ati twakinye umukino ugaragara, ahubwo urabona ko hakibura umutoza ushyigikiye abakinnyi bakisanzura. Mwabonye Mamadusi, Lamin, Dawuda ni ibisanzwe baratinyuka bagakina, harabura tushe y'umutoza kabisa, aratinya cyane uko nabibonye. Naho timu yo ni nziza kabisa ndetse cyane, ariko guhagarika abakinnyi mu kibuga biracyari ikibazo pe. Batwibye penalty bisa nkaho iteguye, akabazo nifitiye twebwe twateguye umukino tukarwana ku buryo ama ekipa dutinya, umusifuzi akegerwa ko buri gihe tuviramo ku kagambane bigaragara. Ibi ni ibitekerezo bigiye zitandukanye, ibi si ibitekerezo byacu nka KG Pro TV. Undi yagize ati nizere ko mugumayo kuko ntacyo mwasobanura. Tekerezo byose ku mpande zombi ndabisoma, ibinenga, ibishima, byose ndagenda mbisoma. Undi yagize ati tuzabikora, APR mugaruke tuyitegure fresh. So reka ibitekerezo tubisoreza ahangaha, nawe uraza kudureza ibitekerezo byawe hasi muri comment kabisa. Uze kubutubwira uko ubonye ekipe ya APR yawe ese yibwe koko nyuma y'amashusho tumaze kubereka hano kuri KG Pro TV. So mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane, turaza kugukora andi makuru aribuze kubagezweho.